gasangira Nasara mutsugiye Nasara karabonateye Nasara sigate nyine Nasara senabuwa Mu muziki nyarwanda by'umwihariko uwo kuva mu myaka ya 2007 kugeza mu myaka ya 2012 no kurenzaho gato uramutse uvuze izina Patrick Bibarwa alias Kitoko benshi bumva indirimbo zaryoheye amatwi nka Ikiragi Agakecuru Kanje Rurabo Rurashonga ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye Uyu musore akunzwe n'ubu indirimbo ze zikaba ziri mu mitima ya benshi muri iyi minsi ntabwo abamukunda n'abandi bakurikirana iby'imyidagaduro bakimubona cyangwa se ngo bumve agira ibyo atangariza itangazamakuru haba ku maradiyo ku miyoboro itandukanye itambukirizwaho iby'imyidagaduro n'ibiganiro bityo bakibaza ibyo yabahugiyemo Iyo urebye kuri zimwe mu mbuga nkoranyambaga ze by'umwihariko kuri Instagram ndetse na Twitter usanga hashize hafi imyaka ibiri nta ubutumwa cyangwa ifoto ashyiraho bityo bigatuma hibazwa ibyo yaba ahugiyemo bituma abafite inyota y'ibihangano bye batamubona Ni mu gihe muri Mutarama mu mwaka wa 2022 yari yacishijeho ubutumwa kuri izo mbuga nkoranyambaga ze ko yishimiye kuba yasoje amasomo ye yo mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza ari naho ibyinshi mu bitangazamakuru biheruka kumuvugaho cyane Kitoko yagiye mu Bwongereza kwa 29 Werurwe mu mwaka wa 2013 ku mpamvu z'amasomo ya kaminuza aheruka kuza mu Rwanda mu ntangiriro za 2018 ariko mbere yaho gato mu mpera za 2017 nabwo akaba yari yaraje si we wenyine utagaragara mu bitangazamakuru bitandukanye mu bahanzi babibwota amasimbi kuko nk'umuhanzi TMC wahoze muri Dream Boys Umutare Gabi ndetse n'abandi bazwi bakunze kwigaragaza muri iyi minsi gusa nta wabura kuvuga ko hari abakunzi babo baba bakeneye kumva amakuru yabo hari abahuza kubura kw'aba bahanzi no kuba bafite akandi kazi kenshi gashobora gutuma bataboneka cyane ariko nanone abandi bakavuga ko batakagombye kubura mu muziki kuko hari izindi ngero z'abahanzi bigaragaza kandi nabo baba bafite inshingano aho urugero rugarukwaho harimo Medina The Ben usanga basohora ibihangano byabo nubwo ari gake gake ariko nibura bakabikora ntibave mu mitima y'abafana